Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe inshuti bavandimwe. Ni umunezero mwinshi cyane kongera kuza imbere yanyu. Imana ihabwe icyubahiro. Mbazaniye ubutumwa Imana yampaye ngomba kubagezaho ejo cyangwa ejo bundi, buvuga ngo idini rimwe ryahageze. Utazarijyamo wese azatotezwa bikomeye. Hunga hakiri kare. Ubwo butumwa mbere yo kububagezaho nifuje kubibutsa ubwabanjirije, ubwo natanze ku itariki ya mbere ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2021. Benshi bashobora kuba baribagiwe, niyo mpamvu mbugaruye kugira ngo mubwumve, hanyuma ejo cyangwa ejo bundi mbagezeho ubungubu mbabwiye mu busobanukirwe neza. Imana ibahe umugisha, umwuka w'Imana ubasobanurire mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ndaje vuba nyura umugeni. Uwashinyaguriwe ku musaraba. Imana ibahe umugisha. Tudatinze nkuko mumaze kubibona muri introduction, amashusho abereka uburyo ki iri joro nabuze ibitotsi. Kubura ibitotsi nta kindi cyabiteye, ntabwo ari ukuvuga ko ari ibibazo byatumye mbuza ibitotsi cyangwa se ari izindi mpungenge, ari ikindi kintu cyabiteye. Oya, icyatumye mbura ibitotsi, naryamye nk'abandi, ndyama nsa nkunaniwe, ariko bigeze mu gicuku hagati ibitotsi birabura. Mbuze ibitotsi natangiye gutekereza muri njyewe, ntangira gutekereza ku bihe turimo, ibihe byatambutse, ibihisi irimo kunyuramo, ibi byose turimo kubona kuva umwaka ushize, uyu mwaka n'umwaka uzaza tutaramenya neza ikizaba, ariko kubw'ubuntu bw'Imana igenda ihishura bimwe na bimwe uburyo cy'umwaka utaha nawo uzaba umeze, ndetse n'ibihe biri imbere. Mbitekerezaho, fata umwanya wo kubitekerezaho. Muri uko kubitekerezaho numva ijambo ry'Imana rinje muri njyewe. Niryo jambo twasomye twatangiriyeho. Ni ijambo rikomeye cyane Imana yahishuriye umuhanuzi Amos. Ni umwe mu bahanuzi Imana yagiriye ubuntu nkuko mubizi. Amos nta mateka ya gihanuzi yari afite, nta nubwo akomoka mu muryango w'abahanuzi. Ni ubuntu gusa Imana yamugiriye, imukura aho yari ari umushumba, ari umuhinzi w'ibiti by'imitini, imuvanayo, imugirira ubuntu, imuhishurira ibintu bikomeye, imuhishurira amabanga akomeye y'ibyago bizatera Israel muri icyo gihe ndetse n'igihe kizaza. Amos Imana imujyana hejuru y'ibyo, imuhishurira ibindi bikomeye. Uyu muhanuzi akaba ari umwe mu bahanuzi batinyukaga guhanura ibintu by'ukuri imbere y'umwami. Uyu yegereye umwami Yeroboamu icyo gihe, amuhanurira ubuhanuzi atitaye ku ngaruka biri bumugireho. Ariko uyu munsi abahanuzi benshi, abakozi b'Imana benshi barahanura iyo ari amahoro, ariko ni bake cyane bashobora gutinyuka bati okay, reka tujye ku mwami, reka tujye kuri perezida, reka tujye kuri minisitiri w'intebe, tumubwize ukuri, tumubwire tuti ibintu murimo ntago ari byo, ibintu igihugu kirimo ntago ari byo, ibintu ubwami burimo ntago ari byo. N'umwe ku ijana, kuko benshi baratinya gutinya urupfu, gutinya itotezwa, gutinya kurenganwa, kubera ko bamaze kwiyubakira amazina akomeye y'amaministeri n'ibindi bikomeye, ku buryo iki gihe biragoye cyane kubona umuhanuzi w'Imana w'ukuri ashobora guhagarara akagenda akinjira mu nzego zibishinzwe akababwira ati ibi bintu ntago ariko bari bikwiriye kugenda, Uwiteka Imana aravuze ngo haleluya. Uyu we yarabitinyukaga icyo gihe. Amos Imana imugirira ubuntu bwo kumuhishurira ibihe Israel izanyura, mu buryo ki Israel izajyanwa ari imbohe, ikiswe mu gifaransa deportation d'Israël. Ibyo yarabibonye, aza kubona uburyo Israel izatatanira mu mahanga hirya no hino ku isi. Ariko Imana inamwereka ibindi bikomeye ko mu minsi ya nyuma, mu minsi y'imperuka, Israel, aho umwisirayeli wese azaba ari ku isi, azavayo asubira iwabo, bagende bongere bubake igihugu cya Israel. Murumva ko uyu muhanuzi ntago ari umuhanuzi woroheje, yagiriwe ubuntu budasanzwe n'Imana. Kimwe mu bintu yaje kumwereka gikomeye ni iri jambo twaganiriyeho ko mu minsi, hari iminsi izaza, hari iminsi izaza bene data. Iyo minsi
hazaba hari inzara ikomeye mu rwego mpuzamahanga, mu rwego rw'isi, nk'uko uyu munsi iki cyorezo cyugarije isi yose. N'icyo gihe iyo nzara izaba yugarije isi yose mu buryo bukomeye, ariko ntizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota y'ibyo kunywa, ahubwo izaba ari inzara y'ijambo ry'Imana. Bwana asifiwe. Izaba ari inzara n'inyota yo kumva gusa, kumva ijambo ry'Imana. Ngo abasore n'inkumi bazajarajara, ngo umunsi inyota izabica mu buryo bukomeye, abantu bazikubita hirya no hino bashaka ijambo ry'Imana, baribure. Bashaka umuhanuzi wababwira ijambo ry'ukuri, bamubure. Bashaka umushumba, bamubure. Bashaka Bibiliya, bayibure. Bizaba ari ibihe bikomeye cyane, kandi ibyo bihe nibyo turimo kwinjiramo. Niyo mpamvu titre y'iyi nyigisho mwayisomye ivuga ngo ijambo ry'Imana rigiye gukurwa muri YouTube, muri Facebook, Instagram, WhatsApp n'ibindi bisa nabyo. Ijambo ry'Imana igitondo kimwe tuzabyuka dusange nta jambo ry'Imana riri muri ibyo byose mvuze. Kuki bimeze gutyo? Ibyo byose ndimo kubitekereza muri iryo joro, nta yindi solution. Nabyutse ndapfukama, ndatabaza Imana ntimana dushoboze, kuko turimo kubibona ibyo ni ibihe ntibisaba nkuko nabibabwiye ubushize kuba umukristo, kuba umupagani, kuba umunyedini. No, bisaba kuba uri kuri iyi si gusa. Ibi byose turimo kubibona, ntago tubireba ari ibintu bizaza mu gihe kimwe kivaho ikindi kiza. Ni ibintu bigiye gukurikirana mu buryo buteye ubwoba. Kimwe kivaho ikindi kiza. Ntago bisaba imyaka 2, 3, 5, 10. No, umunsi ku wundi tuzagenda tubona ikimenyetso gikomeye kitugaragariza ko wa munsi wegereje, kugaruka kwa Kristo kuri hafi. Bene data, ijambo ry'Imana gukurwa muri YouTube kubera iki? Twese murebe muri iyi minsi turi kuri internet, sibyo? Twese turi kuri internet. Isi yose iri kuri internet. Akazi karimo gukorerwa kuri internet, amateraniro kuri internet, amashuri kuri internet. Hitwaje ko hari icyorezo cyugarije isi. Nkuko nabibabwiye ubushize, icyo cyorezo yego kirahari, kirimo kwica, kandi fatanyije n'umuntu wese wahuye n'ingaruka z'iki cyorezo. Imana ikugirira ubuntu, kandi Imana igukomeze, waba warabuze uwawe cyangwa se wararwaje uwawe cyangwa wararwaye. Imana igukomeze, ikwambika imbaraga. Hejuru y'iyo ndwara, inyuma, cyangwa reka mvuge inyuma y'iyo ndwara, ni byinshi bibi byihishe inyuma, mu buryo bwa politiki ikomeye yo mu rwego rw'isi, kandi turimo kureba birimo kuza bidusatira. Kubura kw'iryo jambo igitondo kimwe tuzabyuka si kera. Nkuko twese turi kuri internet, amateraniro turaramya ku cyumweru, ubu ngubu twese Zoom, YouTube, ibyo byose igitondo kimwe tuzabyuka ukande ngo dufite live y'amateraniro, ushakishe ubure. Ujye kuri YouTube, ufate telefone yawe, sibyo? Ufate telefone yawe, ujyemo ushakishe. Ufate tablet ushakishe, rekada ubure. Ujye muri Instagram, cwe. Ujye muri WhatsApp, rekada. Ariko wafungura ibindi, komedi, filme, amafilme adahesha Imana icyubahiro, byose birimo, uretse ijambo ry'Imana, uretse ubutumwa bw'Imana. Kandi c'est pas n'importe quel ubutumwa buvuga Imana mu izina rya Yesu Kristo. Hari ubundi butumwa buzasimbura ubwo ngubwo, buvuga Imana rusange. Iyo niyo politiki y'isi aho igeze. Imana rusange, Imana mu izina rya Yesu Kristo igomba gusibwa, igomba kuva. Iyo ni intambara isi irimo, ni intambara abayobozi b'isi ntibaryama ntibasinzira. Babandi ya miryango nababwiye nzababwira neza mu gihe kiri imbere, iyoboye isi, ishaka kujyana isi mu maboko ya Satani, ntibasinzira amanywa na nijoro. Amanama akorwa muri aya majoro. Imana idufashe dutabare. Couvre-feu,
hamwe saa moya, ahandi saa mbiri, ahandi saa tatu, ahandi saa ine z'ijoro. Isi yose iri muri iyo politike. Ibikorwa muri iryo joro ntabwo tubizi, ariko hari ibintu bikomeye birimo gukorwa muri ayo majoro. Twe turi mu mazu twigunzemo, twifungiranyemo, turyamye cyangwa turi mu bindi, abandi bazi ibyo barimo. Bene data, izaba ari akaga gakomeye cyane kubyuka mu gitondo, kuko abakristo benshi baranaguye, benshi basubiye inyuma, kuko hari abakristo bari batunzwe n'insengero mu buryo bw'umwuka, guterana, agafungura Bibiliya ku cyumweru, akazongera ku kindi cyumweru. Abo basubiye inyuma. Abakristo bari biringiye buri gihe, yakorora akajya kwa pasiteri, yacumura akajya kwa pasiteri, yakena akajya kwa pasiteri, yahura n'imbeba mu nzu akajya kwa pasiteri, yahura n'ibikomeye akajya kwa pasiteri, yahura n'ibyoroheje akajya kwa pasiteri. Bene abo benshi basubiye inyuma, kuko na pasiteri ubwe nawe akeneye umutabara. Twese turi kuri Zoom, turi kuri internet. Bwana asifiwe, umwami Yesu nahabwa icyubahiro. Ibyo byose ni inzira birimo kutuganisha hahandi hazageza kuri cya gihe cyo kubura ijambo ry'Imana, tukagira abazaba bariho icyo gihe, kuko si kera n'ejo bundi bazicwe n'inzara mu buryo bukomeye y'ijambo ry'Imana. Icyo ukwiriye gukora ni iki? Shaka Bibiliya yawe y'impapuro, ubike iyi Bibiliya, kuko mu gihe kiri imbere ntuzayibona. Kubona Bibiliya muri ubu Burayi ngo ahantu barimo kugurisha za Bibiliya, yewe uragenda ukabira icyuye. Muri Afrika wenda ubwo buntu muracyagufite, ariko ino ni problem. Mu gihe kiri imbere ntuzabibona. Iziri muri tablet no muri za machine n'ibiki, no muri za telefone zacu, zimaze guhindurwa. Uko telefone y'updatinze, hari byinshi bivamo hakajya mu bindi. Hari imirongo myinshi maze kuva muri Bibiliya ya telefone. Ntiwiringire ibyo bintu. Telefone yawe uko uyifite, mwene data, telefone ibe Bibiliya yo muri telefone yawe, ntubyizere ko iyo wari ufite ejo niyo ufite uyu munsi. Bahindura umunsi ku wundi, barimo gushaka kurundamo ibindi bintu, andi maverse ashigikira ubutinganyi, ashigikira kwihindura, ukaba umugore akaba umugabo, umugabo akaba umugore. Ibyo byose bazabishyiramo, igitondo kimwe tujye tubisangamo utabizi. Niyo mpamvu shaka Bibiliya yawe, utayifite shakisha, uyibone, uyibike bien, kandi ujye uyisoma. Twihe intego bene data, gusoma Bibiliya kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe, turibike mu mitima yacu, kuko mu gihe kiri imbere inzara izakubita. Nibamara gukuraho ibyo byose, inzara yo kumva ijambo ry'Imana, yo kumva umukozi w'Imana w'ukuri, bizaba bitakiriho. Barimo kubitegura ibi byose, badushyize muri za Zoom mu biki, hari indi si barimo gutegura. Ubu ni ese barimo gupima, barebe ko imigambi bayigezeho, kandi koko bayigejeje kure. Nitwe tudakanura amaso ngo turebe, ariko bo bageze kure cyane, kure cyane. Baratesta amashuri, amatorero, biki byose bamaze kubona ko rwose icyo barimo gushaka barimo kukigeraho. Iryo dini rimwe nari ndimo kubabwira, ni umushinga watangiye kera. Nkuko mubizi, iyi si twese twisanga mu misozi irindwi. Mu misozi irindwi iyoboye isi, les sept sphères de l'influence, les seven mountains. Murabyumva neza, murabizi. Umusozi w'umuryango, wa politike, w'idini, w'ubucuruzi, wa siporo, itangazamakuru n'ibindi. Ni imisozi irindwi. Ariko kuri iyo misozi irindwi, ubu ngubu urugamba rukomeye ni ukugira ngo bafate umusozi w'umuryango n'umusozi w'idini. Ibyo ngibyo nibyo barimo gukoraho cyane. Noneho umusozi w'umuryango, murabibona ko isi bamaze kuyihungabanya. Amadivorce, ubutinganye bukomeye, guhindura imibiri, umugabo akihindura kuba umugore, umugore akihindura kuba umugabo. Ndetse ubu izi nzego zacu z'ubuyobozi z'isi, ziyoboye isi muri Amerika no mu Bubiligi n'ahandi,
barimo gushyira mu nzego z'ubuyobozi kugira ngo bereke isi ko igihe kigeze, ariko ntiturimo kumva. Bagafata abayobozi bakomeye bakabashyiraho, babatinganyi, babandi bahinduye umugabo akaba umugore, umugore akaba umugabo. Birimo hano no muri Afrika birageramo, birimo nuko hamwe na hamwe bakibyamagana, ariko na Afrika izabobrije kuko ntago yiyobora. iri kuri telekomanda. Murabyumva neza? Ibyo ni umushinga watangiye kera wo kugira idini rimwe. Noneho muri iyo gahunda yo gutegura hari amafazi atandukanye yagiye abaho. Mu 1910 hari umushinga wabayeho wo gutegura ibingibi. 1990 ingahe naho hari ibindi, 99 hari ibindi byabaye, ariko ngiye kubabwira ku mushinga umwe none wabaye ejo bundi, atari uwa kera, kugira ngo urusheho gusobanukirwa ibyo ndimo kukubwira. Ejo bundi mu mwaka w'2014 hari umuhango ukomeye wabaye, uza gukurikizwa n'undi wabaye mu mwaka w'2020. Ejo bundi uzasozwa n'undi ukomeye cyane uzaba mu mwaka w'2022. Ejo bundi umwaka utaha mubyumve neza. 2014 habaye proje ikomeye. Iyo proje ikomezwa muri 2020, izasozwa muri 2022. Murabyumva ko ari igihe gito cyane, birimo kwiruka mu buryo buteye ubwoba. Niki cyabaye muri 2014? Bamwe muri mwe murabizi, abatabizi reka tubibamenyeshe. Habaye inama idasanzwe mu kwezi kwa mbere. Iyo nama yabereye muri Amerika, yahuje amatorero y'abaprotestante, aba-evangelique, aba-pentecotiste, iyobowe na Bishop Tony Palmer, umuanglikane, akaba n'inshuti idasanzwe ya Papa. Kuva kera rwose Papa taranicara muri iriya ntebe, bari inshuti. Intego yari iki? Wari umushinga wo gushyiraho umukono wemeza ko abasenga bose basengera mu bumwe. Umva neza, cyangwa note bien. Uwo mugabo bitaga Tony Palmer, umubishop, yavuze ijambo rikomeye cyane muri uwo muhango, abasaba ngo bashyire imbaraga cyane mu kuzana ubumwe kurusha gushyira imbaraga mu kuvuga ubutumwa. Mwumva icyo kintu. Dushyira imbaraga mu kuzana ubumwe. Ubumwe ni bwiza, ni ijambo ry'Imana ribidusaba, kandi rwose twese turabiharanira, waba umukristo, waba umuislamu, waba ubundi irindi dini, duharanira ubumwe. Dushyira ubwo bumwe hamwe. Ariko azana kandi kantu ati, aho gushyira imbaraga nyinshi mu kuzana ubumwe, aho gushyira imbaraga nyinshi mu kuvuga ubutumwa, muzishyire mu kuzana ubumwe. Mureke ibyivuga ubutumwa gato, ariko muharanire kuzana ubumwe. Hari n'ubutumwa Papa yabahaye abizeza ko Imana yatangiye uyu mushinga ni nayo izawurangiza kandi neza. Nyuma y'iyo nama yabaye, ni ibintu biriho, ntabwo ari amakuru mpimbano, muyashakishe, ari kuri internet, ari ahantu hose hatandukanye, ntabwo ari ibihimbano. Nyuma y'iyo nama bemeje ko bazahurira i Roma. Noneho hari ubutumire bukomeye, nyakubahwa Papa yari yabatumiye abo bakuru bose b'amatorero n'amadini atandukanye bazahurire i Roma kugira ngo bakore inama ndetse y'iminsi 2 cyangwa 3 kugira ngo babashe kunonosora neza uyu mushinga w'ikintu kiswe gusengera hamwe, kwihanganirana, urukundo, ubumwe bw'amadini n'amatorero. Nyuma y'amezi 5 gusa, ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatandatu 2014, delegation iyobowe n'umukozi w'Imana muzi cyane, uzwi mu rwego rw'isi bita Kenneth Copeland. Wa mugabo umuvuga butumwa ufite ministeri ikomeye, muzi mwese, umuherwe cyane, umuevangelique, niwe yayoboye iyo delegation. Irimo abakozi b'Imana batandukanye, bahagarariye inzego zitandukanye z'amatorero. Bajya i Roma kuri uwo munsi guhura na Papa kugira ngo banonosore neza uwo mushinga. Kenneth Copeland wari uhagarariye iyo delegation ari kumwe na Bishop Tony Palmer nababwiye,
yari kumwe n'undi mugabo bita Geoff Tanicliffe, umunyamabanga, icyo gihe yari umunyamabanga wa Alliance Evangelique ku isi. Bari 9 kugira ngo bagende basoze neza uwo mugambi. Nkuko mubibona kuri ayo mashusho, bose bateranye basoje icyo gikorwa no gusengera mu bumwe, basenga Imana kugira ngo ibashe kubashoboza k'uyu mushinga ubashe gucamo neza. Hanyuma murabona Tony Palmer bari ku meza muri icyo gikorwa, muri dîner. Uwo ni wa mugabo Kenneth Copeland arimo gusengera papa, amushimira uburyo ki yagize initiative yo gutangiza iki gikorwa, ndetse amusabira Imana kugira ngo Imana ibashe kumufasha abashe kurangiza neza iyi mission. Nyuma y'iminsi mike abari bari muri iyo nama bose batandukanye, buri umwe wese asubira mu gihugu cye kugira ngo agende ategure neza uyu mugambi. Habaye ikibazo gikomeye. Wari ukuriye uwo mushinga, wari uhagarariye, wari promoteur w'uwo mushinga, uriya mugabo w'inshuti ya papa cyane, bishop uriya w'umuanglikane Tony Palmer, yakoze impanuka ku itariki 20 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi 2014, akora impanuka ikomeye mu Bwongereza ari kuri moto, yitaba Imana. Yari shock ikomeye, haba kuri papa, yaba kuri bariya bose bari muri uwo mushinga, ndetse kuri iyi projet, kuri iyi gahunda. Yari shock ikomeye cyane, kuko buriya promoteur abari promoteur uko biri kose. Niyo mpamvu mujya mubona muri iyi si iyo umuntu ahagurutse muri dere, nk'umuntu uhindura ibintu, iyo bamwishe kugira ngo abone kundi umusimbura, bishobora gufata n'imyaka 40 ntawe uraboneka. Niyo mpamvu bihutira mbere na mbere kwica umuntu iyo ari umuntu uje kuzana indi myitwarire cyangwa se zindi mpinduka muri societe, kuko barabizi cyane ko guhindura umuntu nk'uwo ntabwo byoroshye. Uyu mugabo yitabye Imana, cyari ikibazo gikomeye, ndetse umushinga wabaye nkaho usubira inyuma gato, ariko ntabwo wahagaze, warakomeje. Hari abandi bakozi b'Imana bazwi cyane mu rwego rw'isi, abakozi b'Imana bakomeye, abavuga butumwa bakomeye, bavugwa mu gushigikira muri uyu mugambi mu buryo bukomeye. Harimo Rick Warren benshi muramuzi muri uriya mushinga we bise Peace Plan. Peace Plan ni umushinga uri hirya no hino mu bihugu bya Afrika, ufite umugambi w'impuzamatorero, amadini n'amatorero bakayahuriza hamwe mu cyo bise Peace Plan. Undi uvugwa ni Joel Osteen hamwe na TD Jakes, ku buryo bo bahuye na papa mu gihe gishize muri Amerika, ubwo papa yajyaga muri Amerika. Ni ibintu bivugwaho amagambo atandukanye, ariko mu minsi iri imbere tuzagenda tumenya neza, tunasobanukirwa ni bande babirimo n'abatabirimo mu by'ukuri. Mbere y'umwaka w'ibihumbi 2020 muri cya gikorwa nababwiye cyatangiye, hari ikindi cyabanjirije muri 2019 guhera itariki 3 kugera kuri tariki 5 2019. Icyo gikorwa ni ikihe bene data? Benshi birashoboka ko iki kintu tutari tukizi cyangwa se tutigeze tukigiraho amatsiko. Ni ikihe gikorwa cyabaye? Habaye urugendo rukomeye rwanditse amateka ku musozi w'idini, kuri wa musozi nababwiye wa religion, ku musozi w'idini. Icyo gikorwa Papa Francis yafashe urugendo ajya mu gihugu cy'abayisilamu Emirats Arabes Unis, aho yakiriwe mu buryo bukomeye cyane, mu buryo bw'icyubahiro kirenze urugero, nk'uko murimo kubireba mu mashusho. Yari seremoni y'intangarugero, kuko bari bagiye kwakira umushyitsi w'imena. Ageze muri Emirats Arabes Unis, aho bagomba kumwakira umwami wa Emirats hamwe na prince n'abandi bayobozi batandukanye, icyo gihe habaye igikorwa kidasanzwe. Kihe? Nuko habaye amasezerano akomeye, gusinya amasezerano akomeye. Uwo muhango wahuje Papa Francisco hamwe n'umuimamu mukuru uhagarariye abisilamu bita Ahmed Al-Tayeb. Bagiye gusinya dokima ikomeye. Iyo dokima nkuko murimo kubibona ni dokima ikomeye bari barimo gusinya sur la fraternité humaine. Hari amagambo ntari bubashe gusobanura
mu kinyarwanda kugira ngo ntaza kuvuga ibitari byo. Mu yandi magambo la fraternité humaine yari amasezerano yari arimo kuzana ubumwe, yavugaga kugira ngo hazabe ubumwe no kwihanganirana hagati y'amadini n'amatorero mu rwego rw'isi. Amadini yose ashyire hamwe, habeho reconciliation, kwiyunga, ndetse no kugira ngo haba amahoro mpuza matorero cyangwa mpuza madini. Bamaze gushyira umukono kuri ayo masezerano, haje gukurikira ikindi gikorwa. Papa yararangije uruzinduko rwe, ayo masezerano arasinywa neza cyane, ararangira, seremoni irarangira, ibindi bikorwa bishyirwa muri gahunda mu gihe kizakurikira. Papa yaratashye, uwo imam asigara asubirayo, ni n'umu Egyptien, hanyuma ibindi bikorwa birakurikira. Nkuko nabibabwiye, mu mwaka w'ibihumbi 2020 hatangiye umushinga wo kugira ngo bya bindi nagiye mbabwira byose kuri wa musozi wa religion bijye mu bikorwa. Habayeho gutangiza igikorwa cyo kubaka ingoro 3 zizahagararira ibyo nababwiye byose, ayo madini yose nkuko nababwiye. Izo ngoro 3 zikubakwa mu mujyi bita Sadiate. Umujyi bita Sadiate ni akarwa gato cyane keza cyane kaba Abu Dhabi muri Emirats Arabes Unis, Leta Zunze Ubumwe bw'Abarabu. Abu Dhabi ni capital politique ya Emirats Arabes Unis ya Leta Zunze Ubumwe bw'Abarabu. Aho niho habereye gutangiza icyo gikorwa bari bemeranyijeho cyo gutangira kubaka ingoro 3 muri ako kagi. Nabazi Dubai, nabazi Abu Dhabi murahazi, maze kugera inshuro zirenga 5 na hantu nzi neza kameme. Ni ikintu gikomeye nkuko murimo kubireba mwese. Iyo ngoro murimo kureba ni projet ikomeye bise la maison de la famille d'Abraham, cyangwa se the Abrahamic family house. Hey, bene data, ni sinzi Imana idufashe dusobanukirwe ibihe turimo. Ntago ari ibintu byakozwe mu mwaka w'igihumbi 1800 cyangwa 700. Ni muri 2020, muri wa mwaka w'agahoma munwa w'amateka akomeye, niho hatangije iki gikorwa. Mumbabarire ko ndimo subiramo mfite agahinda kenshi. Ndumva senga Imana kugira ngo irusheho kuduhishurira amadini n'amatorero dusobanukirwe. Murimo kureba iyo ngoro n'iki kizaba kirimo. Uyu mushinga watangiye mu mwaka w'ibihumbi 2020, ugomba kurangirira byanze bikunze mu mwaka w'ibihumbi 2022 ejo bundi. Keretse habayeho izindi mpinduka cyangwa se habayeho umutingito w'isi ukabisenya, ariko mu buryo bufatika abantu bapanze izo gahunda niko bigomba kugenda. Uyu mushinga bawuhaye umu-architecte ukomeye cyane mu rwego rw'isi, uzwi, wanditse amateka mu isi yose, muri Amerika, Canada, mu Burusiya, mu Burayi, muri Afrika. Yagiye akora ibikorwa bitandukanye. Umuntu bita Sir David Adjaye. David Adjaye ugenda umushakisha urebe, si umuntu wari wese, n'umwe mu bantu babonye medaille ikomeye y'izahabu y'umwamikazi w'Ubwongereza. Nta mwirabura wigeze uhabwa bene iyo medaille. Niwe wabaye uwa mbere kuva imyaka 172 iyo medaille yatangiye gutangwa. Murumva ko atari umuntu n'importe ki. Ariko mu buryo bundi bwa politique ntibabuze umuzungu baha icyo gikorwa. Kugiha umwirabura no kugira ngo bakomeze cya kintu cyo kuvuga ngo turi umwe, turi bamwe. Dore umuntu wubatse ikintu umwirabura, dore umuntu wubatse amateka kwisi w'iki gikorwa kizahindura isi ni umwirabura. Mu buryo bw'umwuka hari ikindi birimo gusobanura. Mission bafite yo kubaka ibyo ngibyo murimo kureba ni iki? Ni uguhuza amateraniro y'amadini atandukanye mu rukundo, mu bumwe, no mu mahoro. Hanyuma bakavuga bati abayisilamu, abayahudi, abakristu, ababuda, abahindu n'abandi batandukanye bose bazane ukwemera kwabo baguhurize hamwe
mu gipangu kimwe bose bajye basenga, ndetse bazashyiraho n'umunsi wo gusenga na gahunda zose zijyanye no gusenga. Bene data, nk'uko mureba neza ariya mazu arareshya yose, ngo mu rwego rwo kuyashyira hamwe ngo areshye, kwari ukugira ngo basobanurire abantu cyangwa isi ko twese turareshya imbere y'Imana imwe, nta uruta undi, twese turareshya. Ikindi murebe neza ko amatorero cyangwa amadini ya gikristo arangwa n'umusaraba hirya no hino ku isi. Kuri izo ngoro nta musaraba uriho, nta kintu na kimwe kiranga igikristo. Ni ukuvuga ko nko mwabibonye ni ingoro eshatu. Ingoro ya mbere izaba ari iy'abayisilamu, ingoro ya kabiri ni iy'abakristo, abantu bose amadini yose ahuriye muri christianisme. Hanyuma ingoro ya gatatu izaba irimo abayahudi, irimo abandi ababuda, abahindu, bose nabo bafite iyo ngoro. Kandi entre izaba iri imwe, nimugera mu gipangu mutandukanye buri umwe ajye ukwe n'iki. Noneho muri ibyo ngibyo hari indi salle izateganywa yo kuzajya bagira umunsi bose noneho bahurira hamwe kugira ngo bambaze ngo iyo Mana imwe rukumbi. Icyo badashaka ni izina rya Yesu Kristo rigomba kuva, kuko nabo barabizi ko Imana nyakuri ni Imana mu izina rya Yesu Kristo. Urwo ni rwo rugamba ruhari rukomeye. Ni ukuvuga ko barimo guharanira ikintu gikomeye cy'icyo bise ngo croyance commune dans l'amour, guhuza kwemera mu rukundo. Icyo ni intambara ikomeye isi irimo kurwana kugira ngo ibyo bintu byinjiremo, ndetse ibyo byitwa mu gifaransa les religions monothéistes, abantu amadini ahurira hamwe agasenga Imana imwe rukumbi. Umwaka w'ibihumbi 2022 2022, ejo bundi umwaka utaha, nibwo izo ngoro zose zigomba gutahwa ku mugaragaro. Ni ukuvuga ko isi bazaba bayinjije muri system y'itorero cyangwa y'idini rimwe ku isi. Noneho mu magambo magufi, wowe nanjye turi muri ibi bihe, turimo gukurikira ibintu kimwe ku kindi, kimwe kivaho ikindi kijyaho. Hari icyo birimo kutwigisha. Turimo kugana kuri ya nzara ikomeye, n'inyota ikomeye, atari inzara y'ibyo kurya, atari inyota y'ibyo kunywa, ahubwo ari inzara n'inyota yo kumva ijambo ry'Imana. Kuko twese nibamara kuvana ibintu byose kuri YouTube na Facebook na WhatsApp n'ibiki byose bijyanye n'Imana yacu, ni ukuvuga ko tuzaba oblige kujya muri ibyo ngibyo. Niba bizatangira ejo bundi, ni ukuvuga ko hari ukuntu Imana irimo gutegura itorero ryayo. Swat izabidindiza, niba hari indi myaka 10 Imana igifite gahunda, cyangwa niba hari indi myaka 20 nkuko mubizi iyi si ubundi aba bayobozi b'isi bari muri programme y'icyo bise isi mu mwaka wa 2020 kugeza 2030. Ni politiki ikomeye barimo kugira ngo mu mwaka wa 2030 ibi byose tuzabe tumaze kubyigeramo, byo guterwa twatwuma mu mibiri, rwo gushyira idini rimwe, politiki imwe, ubuyobozi bumwe, umuperezida umwe mu rwego rw'isi, byose 2030 ubundi niko gahunda imeze ko bigomba kuba byararangiye. Ni ukuvuga barimo gukora cyane. Ikibabaje ni twebwe abakristo turyamye dusinziriye. Noneho nibakura mu ibyo byose, ni ukuvuga ko bene data bizaba bikomeye. Ariko mbere y'ibyo byose hazabaho itotezwa rikomeye rizakorerwa abakristo. Ni ukuvuga ko hazaba intambara ikomeye. Umuntu wese uzahaguruka mu kuri no mu mwuka kuvuga ubutumwa bw'Imana azahura n'ibibazo bikomeye, azatotezwa mu buryo bukomeye. Niyo mpamvu Imana irimo gutegura abantu kugira ngo habe ububyutse budasanzwe. Muri iyi minsi ya vuba mugiye kubona ububyutse hirya no hino mu bihugu bitandukanye, abantu bahaguruka bavuga Kristo mu mbaraga, mu kuri no mu mwuka. Kandi ntizahagurutsa babandi muzi, oya, izahagurutsa abantu batazwi, izahagurutsa abavuga butumwa batari bazwi, izahaguruka abapasteri batari bazwi, izahaguruka abantu batari abavuga butumwa batari abapasteri, ariko bahishurirwa ijambo ry'Imana mu buryo bukomeye cyane kugira ngo bavuge ubutumwa mu rwego rw'isi, bavuze impanda mu rwego rw'isi. Kuko abakozi b'Imana benshi bakomeye kuri iyi si bubatse amatorero n'insengero zabo bazitaho, ubaka ayo mabatima manini, bayashoramo ibintu byinshi n'amafaranga menshi, ariko
ntago babashije kurenga umupaka wo kugira ngo bohereze abakristo hirya no hino. Bisobanutse gute kuba umubare w'abakristo ungana gutya ku isi utabasha guhindura amahanga yose kugeza uyu munsi? Nuko benshi twahize mu nsengero, igihe kirageze tuzivemo, tugende tuvuga ubutumwa bw'Imana. Yesu ashimwe. Abakozi b'Imana bakomakomeye bubatse amazina, bubaka amaministeri yabo kuruta uko bashyize imbaraga zo kugenda kubwiriza hirya no hino, gutraininga abantu bajya kubwiriza hirya no hino. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane kirimo kubloka ivugabutumwa mu rwego rw'isi. Ni ukuvuga ugende ubwire pasiteri wawe, ubwire umuvugabutumwa, ubwire bishop, ubwire apotre, ubwire mudutoze tujye kuvuga ubutumwa bw'Imana mu izina rya Yesu. Kandi mwibuke ko mu Bitesalonika ba mbere ibice 5 umurongo wera ku murongo wa 3 hari ijambo rikomeye, ndetse ni kimwe mu bimenyetso by'iminsi ya nyuma bibanziriza kugaruka kwa Kristo ariko tudakunze kuvugaho cyane. Reka nsome iryo jambo kugira ngo turusheho kurisobanukirwa neza. Ubwo bazaba bavuga bati nta mahoro nta kibi kiriho, nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ntibazabasha kubikira na hato. Kuri 4 haravuga ngo ariko mwebwe bene data ntimuraba umwijima ngo uwo munsi ubatungure nk'umujura. Wowe nanjye ntituraba umwijima kugira ngo umunsi uzadutungure nk'umujura. Haleluya. Kuko mwese muri abana b'umucyo n'abana b'amanywa, ntituraba ijoro cyangwa ab'umwijima. Kuri 6 nuko rero twe gusinzira nk'abandi, ahubwo tube maso, twirinde ibisindisha. Yesu ashimwe. Ubwo bazavuga amahoro amahoro, ubwo isi yose irimo kubeshya ngo turimo kwinjira mu mahoro, ubwo uyu mushinga vision yabo ari amahoro ku isi, amahoro mu madini, amahoro mu matorero, amahoro mu bantu, ubwo bazavuga ngo amahoro nta kibazo gihari, n'umutekano nta kindi, ngo nibwo bazatungurwa no kurimbuka. Ariko wowe nanjye ntituri abana b'umwijima kugira ngo tuzatungurwe. Dukanure, dukanguke, iminsi ni mibi. Imana igumugisha, umenye ko tugiye kwinjira mu gihe gikomeye cy'inzara n'inyota. Ariko wowe nanjye niduharanira gushaka Imana, niduharanira gushaka gukiranuka, niduharanira gushaka icyo Imana idushakaho, niduharanira kuvuga ubutumwa hirya no hino ku isi, uwo munsi ntuzadutungura. Ntuzatungurwe, sinzatungurwe mu izina rya Yesu. Niba ushaka kwakira umwami Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, wumvise amagambo menshi, birashoboka ko wavuga uti ndarembye n'ibyaha. Birashoboka ko wavuga uti nkeneye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Subira muri sengesho uvuga uti mwami Yesu, nje imbere y'ubwiza bwawe, ca bugufi rwose, nje imbere y'ubwiza bwawe, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Umbabarire ibyaha byanjye byose, unkure mu gitabo cy'urupfu, unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Ubwo uzaza gutwara abawe ntuzansige. Urakoze Yesu ko niswe umwana wawe, kubaye data, icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Mana ndagushima kubw'uyu mwanya mwiza wampaye, kubw'umwanya wahaye umuvandimwe urimo kudukurikira. Uha umugisha umuntu wese wakurikiye ubutumwa, umuvane ku rwego bumugeze ku rundi. Amahanga tuyabwiriza abantu bakizwe, wa munsi w'umwijima ntuzadutungure. Data ndagushima kuba ngubu tugiye gukomera, dushake Bibiliya zacu, ntitwiringire ibiri muri internet, kuko ibihe ni bibi. Kora ibitangaza n'ibikomeye kubw'ubuntu bwawe n'urukundo rwawe n'imbabazi zawe. Icyubahiro kibi cyawe uyu munsi n'iteka ryose umugisha buri umwe wese, kandi uwo wageneye wese kugira ngo yumve ubu butumwa umugisha. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Ubutumwa kw'itorero.